Karame. Meze neza. Wari umwumbuye ariko. Cyane. Igisha. Ni ukuri. Sha, kazaba ari hatari. Bya hatari. Akazi kose karagora. Ariko ubu kunyihunza nk'umuntu utankumbuye, ntabwo uba umwumbuye. Ngiwe rero mba nabuze uko nitwara. Sha, umaze kuba nzobe cyane. Ni kunyitaho. Yego. Ubona mba ndi kubikora neza. Ah, baby. Ibintu byo ku kazi nabyo rero aba ari ikibazo. Ejo bundi nari ngiye kuza birangira naje, sinari nabikubwiye. Ariko nyine ubu ngubu mfite icyumweru cyose. Turi kumwe. Sha, baby, nari ngukumbuye ubyumve. Ntabwo wanduje, nanjye nari ngukumbuye. Yego. Ariko kanshyira hano telefone iri gutuma nagukoraho neza. Yego sha, nawe bikora kinyamwuga. Jiwana manika ngo nkugize. Ariko sha, ejo bundi hari ikigore nabonye kimeze neza. We nta makuru ufite ya cya kindi najya ihurira nacyo hepfo hariya cyagiye. Twe tuvuye kuri rya rigara. Muvuga mwivugire sha. Ntabyo uzi wowe. Naragira ibintu nakoze. Gayasi. Cya cyana cyitwa Keri cyariya hepfo nyine. Cya Keri. Uzi ibintu Keri nagiye. noneho ndakaza. Wowe njye naracyemeje ibintu muvuga ngo ibiki. Njye ntabwo nkunda ibikobwa. Uzi se, nikundira umva se, utugore nitwo tuba tumeze. Hari akagore dukungitse k'umusirikare. Kameze neza mwa, kameze neza cyane. Ewe aho rwo. Wowe fara hamwe tujya tunyura. Iyo ba wamujyamo ibintu yamukoreye. Kano wazayigeta nanjye kaya sinsunikana ariko kaya Mwebwe, ndatinya. Ni nabyo bintu. Nabisunika nkaturubika ariko kaya kana siebe ura umva ndamwubaha buriyo mugezeho ndapfuka ntera hasi. Ahubwo se wagiriye uyu mujene wacu inama. Ariko utagiye ku mugore Nimba w'umusirikare. adashaka kuba azazikata. Uzi amafaranga Sera, y'Idarifuru ukuntu ubundi aryoha wowe. Ibyo Ahubwo by'amafaranga mubwire y'Idarifuru murangire, nkabyemera. murangire. Amafaranga y'Idarifuru ni sawa, ariko buriya konze kabaseka bavuga ngo nta museka kari ujya unanirwa, uriya urabasha. Ama njyewe ndarenze do ibyo bizi Washaka kwiyemera. Sinkure cyo kwa najya hongeye kujya kwishabikira mu kanya nujya kuba umuseka nawe yakwishabikira hirya hariya. Ama yinga njyewe wagize se simukari. Ubu wakumva gasuka ubundi ibyo ni Arampamagaye. Ikindi kuba. Ushobora kubona arampamagaye. Aguhamagara. Arampamagara. Mbega uba agusanzeyo. Ansanzeyo. Wamusobanura. Kaba ari mu kazi yankura. Ejo ko sinamubonye yavuye muri misiyo sha. Wajya mu Mwihorere, rugo mwihorere. nariyo. Uzi inyenyeri afite. Wese ko nziranye na benshi. Uriya ariko ngira imbere amaze igihe kinini arifashe. Sérieux? Ndi kumva se karagira gira tugiye urasibyo. Ariko mba nabyumvishe. Wabyumvise? Si uri umugabo wanjye? Mba nabyumvishe. Ubwo nyine ndagukumbuye byatari ndagutindaho. Nanjye nyine mba nabuze uko mbivuga. Yego. None urananze, nari ngiye kubikubwira. Yego. Ushobora kuba ino minsi ubanza kunkunda. Kubera iki? Sigaye mbwira utugambo twiza. Ndetse n'ubwire ndi. Uretse mesaje. Mesaje si ibiki? Y'ibiki? Bido. Bahise banyereza kuri misiyo Kagame. Muri cya cyumweru ntabwo uri buze kukimara? Wapi. Ubu ndagiye. Aka kanya? Chérie nawe. Nyine. Aka kanya koko? Ngo ni misiyo itunguranye kandi ko ni ngombwa ngo njye. Ubu ngubu gutya uragiye? Ihangane. Ndashaka ukuntu nimba kuri misiyo ntazahita nongera nkagaruka. Urabona nanjye biranunguye. Ngaruka tumanze tujye mu cyumba. Baby, twatinda. Oya. Twatinda. Ese wansiga gutya? Oya, reka ngende. Nayika ngo nifate n'undi akitwara. Ariko nyine ndahita ndagira vuba ndakoresha uburyo. Ku buryo ki nimba kuri misiyo. Noneho na phone nzayikura ku murongo. Aka kazi rwose karambangamiye. Nanjye ntabwo ari njye, ariko ahubwo nzanira inuza. Nzanira Nzanira iki? Imyenda wambara, nzanira ya myenda wambara. Gira vuba baby, banguka man, gira vuba. Oya, none se uramarira muri salo? Ngwino, ngwino ujye mu cyumba, ngwino ujye kwambara. Ushaka kunyenza rwose. Oya, oya, ntabwo bitinda. Yes. Uzabanguke, sibyo? Kansezera. Ubika telefone hanyuma nsezere. Uzankumbure. Sibyo? Uzatebuke. Bye. Sawa. Uzagira akazi keza. Ndumva nakorerwa. Yego. Chéri, bye. Yego. Nje wagize saa mpamagaye se? Ngiye ko ehe kamuvugishe ahubwo. Muvugishe twumve. Ego shu. Yagiye se? Ndaje turebe ibyo ari byo. Nari nanagukumbuye mwa. Yambi ahubwo, yambi cyane. Ndaje shu, ndaje. Wowe rero y'uyu munsi. Ahubwo turi kumwe. Tujya kwishakisha bro. Ntabwo wabinkora sha, genda nayo. Ngaragiye sha, nanjye kamanze mpamagare ka Divine numve ko biravamo. Muhamagare se nanjye uneze amayinite. Gatushi yanjye se shaho mbona yakutse amenyo, nako ni amatushi irakandika se. Alo, Divi, umeze neza se? Shaka uyu munsi numva naraburijwe mwana, buze uko nigenza, wandabuye se. Apo ni wumva se ubundi ni wowe wanjye agacapati sha, ndaje tubikurikirana sha, uretse ntaza kwizererwa sha, uretse hajya undi wowe nta telefone ugira. Phone yanjye usibe ko bari. Ubu se iminota 3 bampaye naba nyiranga byaba byahuye, reka ahubwo ngereyo. Genda nyine nanjye. Kangereyo mwana, kangereyo Nanjye kanjye kureba. Uko wigenda. Bye. Karibu. Meze neza. Sinjye ukuntu nari ngukumbuye. Nurabonaga watinze rwose, uriya mugabo yaransigiye agahinda, numvaga mbabaye. Ariko nizere ko ugiye kukamara. Cyane ahubwo icara hano, icara hano. Icara hano. Ndumva ngushaka rero. Nanjye ndumva ngushaka. Umugabo wanjye yansigiye agahinda, ngirwa mugabo. Ahubwo ngira twigendere. Kanze twigendere. Bihugu tugire. Uba nyine kuramo umupira. Gira vuba shaho, sibyo? Bose none se ko muhise mugaruka akazi bigenza ute? Cyangwa tujye mu cyumba. Tujya mu cyumba. Ayé mi tèmi bá mi.